imbabazi z'imana atari za zindi tuzabara mu mibare ngo tuvuge ko ari karindwi ku munsi ubwo bibe byuzuye karindwi isobanura icyuzuye ngo tuvuge ko ari karindwi karindwi ngo bibe inshuro karindwi mirongo irindwi ngo bibe inshuro magana ane mirongo icyenda oya imbabazi z'imana ntizigire iherezo mu bihami rya mirongo itatu na kane twasoje ryagaragaje neza ko urukundo rw'imana rutagira iherezo abasobanukirwa urwo rukundo rw'imana ryatubwiraga ko abababariwe byinshi nibo bakunda cyane abakunda cyane bazumbira batagombye kubara inshuro bumviye nshuti mwene kwiga iri irihame twumvise neza ko iyo umuntu amaze gusobanukirwa urukundo imana imukunda rwa rukundo imana yamugiriye bwa buntu imana yamugiriye ikamuha amahoro y'umutima ruta ibintu byose byo ku isi bibaho ikamuha ndetse no kubikirwa ubugingo buhoraho ibyo bimufasha gusobanukirwa neza urwo rukundo hanyuma nawe akagira izo mbabazi yagiriwe amera rwose neza cyane nka miriwari iri gukubitwamo urumuri hanyuma ikarusakaza aho urukundo rwa yesu ni umucyo umurikira abari mu mwijima hanyuma bakabona aho bashinga ikirenge nshuti mwene data. mu kwiga irihame Twasobanukiwe neza ko nubwo imbabazi z'imana ari nyinshi bitazatuma abantu bifata uko bishakiye abantu bifata uko bashatse hanyuma ngo bagire gute bahinyure izo mbabazi z'imana iyo dusomye muri Yohana igice cyaho cya cumi na kane muri Yohana igice cya cumi na kane umurongo wa cumi na gatanu hatwereka neza ko nidukunda imana by'ukuri tuzarushaho kwitondera amategeko yayo birumvikana rero ko abemeye kwakira yesu binyuze mu guhabwa umwuka wera nibo bakora ibyo gukiranuka. kandi aba bagiriwe imbabazi bagiriwe ubuntu nibo bazarushaho kugira ubwo buntu umwana w'imana yatanze byose ubugingo bwe n'urukundo rwe yemera no kubabazwa kugira ngo dukire byashoboka bite ko twebwe abatari bakwiriye urukundo rungana rutyo ko tumwima imitima yacu nta mwanya wo kubaho kwacu uhita tutabeshejweho n'amahirwe y'ubuntu bwe nicyo gituma tutabasha kumenya ubujiji n'ibyago twakijijwe uko bingana mbese twabasha guhanga amaso uwacumiswe icumu azira ibyaha byacu kandi tugahinyura urwo rukundo ruhebuje n'ubwo bwihotore mbese turangamiye umwami wacu w'icyubahiro wicishije bugufi cyane twabasha dute kwivovotera kurwana twicisha bugufi dushaka ubugingo budashira abantu benshi birata mu mitima yabo bakibaza bati iki cyatuma nibabaza nk'icisha bugufi ntaramenya rwose ko imana yanyemeye Nshuti mwene data ndagusuhuje nkushimiye ko wongeye gufata umwanya kugira ngo twigane ijambo ry'imana ubuntu n'amahoro bikomeze kubana nawe muri byose ukorera muri iyi si birimo gukiranuka urukundo rw'imana ntirukomeze rube mu ruhande rwawe rukwereke uko imbabazi z'imana zingana ubuntu n'amahoro nibyo byongeye kuduha umwanya wo kwigana ijambo ry'imana uhaye ukaze mu mwanya mwiza w'ingenzi wo kwiga ijambo ry’imana imana ikomeze kubana nawe tugiye gukomeza twiga amahame mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa gutsindishirizwa n'umukiza wacu udukunda umwami wacu wemeye kuba icyambu twambukiraho inyanja nini cyane y’ibyaha. uribuka ko ejo twasoreje ku ihame rya mirongo itatu na kane turi kwiga icyigisho kiza cyane kiza cyane n'inkubwira ko ari cyiza. rwose ucyumvire mu buryo ubasha kubyumva kuko ibyigisho byagiye bitambuka byagiye bitwereka uko imbabazi z'imana zingana umwana w'imana yatanze byose ubugingo bwe n'urukundo rwe yemera no kubabazwa kugira ngo dukire byashoboka bite ko twebwe abatari bakwiriye urukundo rungana rutyo ko tumwima imitima yacu nta mwanya wo kubaho kwacu uhita tutabeshejweho n'amahirwe y'ubuntu bwe nicyo gituma tutabasha kumenya ubujiji n'ibyago twakijijwe uko bingana mbese twabasha guhanga amaso uwacumiswe icumu azira ibyaha byacu kandi tugahinyura urwo rukundo ruhebuje n'ubwo bwihotore mbese turangamiye umwami wacu w'icyubahiro wicishije bugufi cyane twabasha dute kwivovotera kurwana twicisha bugufi dushaka ubugingo budashira abantu benshi birata mu mitima yabo bakibaza bati nicyo icyatuma nibabaza nkicisha bugufi ntaramenya rwose ko imana yanyemeye tuti mwene data ndagusuhuje nkushimiye ko wongeye gufata umwanya kugira ngo twigane ijambo ry'imana ubuntu n'amahoro dukomeze kubana nawe muri byose ukorera muri iyi si birimo gukiranuka urukundo rw'imana ntirukomeze rube mu ruhande rwawe rukwereke uko imbabazi z'imana zingana ubuntu n'amahoro nibyo byongeye kuduha umwanya wo kwigana ijambo ry'imana uhawe ikaze mu mwanya mwiza w'ingenzi wo kwiga ijambo ry’imana Imana ikomeze kubana nawe tugiye gukomeza twiga amahame mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa gutsindishirizwa n'umukiza wacu udukunda umwami wacu wemeye kuba icyambu twambukiraho inyanja nini cyane y'ibyaha uribuga ko ejo twasoreje ku ihame rya mirongo itatu na kane turi kwiga ikigisho kiza cyane kiza cyane ni ko ari cyiza rwose ucyumvire mu buryo ubasha kubyumva kuko ibyigisho byagiye bitambuka byagiye bitwereka uko imbabazi z'imana zingana imbabazi z'imana atari za zindi tuzabara mu mibare ngo tuvuge ko ari karindwi ku munsi ubwo bibe byuzuye karindwi isobanura icyuzuye ngo tuvuge ko ari karindwi karindwi ngo bibe inshuro karindwi mirongo irindwi ngo inshuro magana ane mirongo icyenda oya imbabazi z'imana ntizigire iherezo mu gihame rya mirongo itatu na kane twasoje ryagaragaje neza ko urukundo rw'imana rutagira iherezo abasobanukirwa urukundo rw'imana ryatubwiraga ko abababariwe byinshi nibo bakunda cyane abakunda cyane bazumvira batagombye kubara inshuro bumviye nshuti mwene mu kwiga iri irihame twumvise neza ko iyo umuntu amaze gusobanukirwa urukundo imana imukunda rwa rukundo imana yamugiriye bwa buntu imana yamugiriye ikamuha amahoro y'umutima ruta ibintu byose byo kwisibaho ikamuha ndetse no kubikirwa ubugingo buhoraho ibyo bimufasha gusobanukirwa neza urwo rukundo hanyuma nawe akagira izo mbabazi yagiriwe amera rwose neza cyane nka miriwari iri gukubitwamo urumuri hanyuma ikarusakaza ahayikikije urukundo rwa yesu ni umucyo umurikira abari mu mwijima hanyuma bakabona aho bashinga ikirenge nshuti mwene data. mu kwiga irihame Twasobanukiwe neza ko nubwo imbabazi z'imana ari nyinshi bitazatuma abantu bifata uko bishakiye abantu bifata uko bashatse hanyuma ngo bagire gute bahinyure izo mbabazi z'imana iyo dusomye muri Yohana igice cyaho cya cumi na kane muri Yohana igice cya cumi na kane umurongo wa cumi na gatanu hatwereka neza ko nidukunda imana by'ukuri tuzarushaho kwitondera amategeko yayo birumvikana rero ko abemeye kwakira yesu binyuze mu guhabwa umwuka wera nibo bakora ibyo gukiranuka kandi aba bagiriwe imbabazi bagiriwe ubuntu nibo bazarushaho kugira ubwo buntu uyu munsi tugiye gukomeza twiga ihame rya mirongo itatu na gatanu mu cyigisho cyiza cyane cya karindwi imbabazi uri kumwe na daniel bibindi twicishe bugufi twubaha imana dusenge tuze gukomeza mu kanya witeka amana ikomeye mwungere w'ubugingo bwacu tugushimiye urukundo rwawe ugaragaza uko bwije n'uko bukeye ntacyo twishoboje nta nicyo dushoboye turubusabusa ariko twebwe dushyirwa hejuru nawe tukagirwa gukomera nawe kugira ngo tubashe kubeshwaho nawe niwe twisunze uyu mwanya ni umwanya w'ingenzi tugize wo kwiga no kwigishwa nawe turasaba ngo ari wowe utwigisha ubwo twiga iby'imbabazi zawe tubishyire mu ruhande rukwiriye abakirisito abari kumva iki kigisho n'abazacyumva bose kizabagirire umumaro nk'izina rya yesu amen cuti mwene data dukomeje kwigana amahame mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa ubuntu n'amahoro bikomeze kubana nawe uyu munsi tanganya matsiko ya hamwe rya mirongo itatu na gatanu iragira iti imbabazi tuzihabwa ku buntu nyamara zirahenda cyane kuko zaguze ubuzima bw'umwana w'imana ikunda cyane irihame rirumvikana iyo usomye ati imbabazi tuzihabwa ku buntu ni koko imbabazi zihabwa umuntu ku buntu kuko ikintu cyonyine kivuze kubabarirwa ntabwo kenshi biba bisabye ikiguzi twabwe imbabazi ni ubuntu umuntu aba agiriwe iyo umuntu avuze ati ndakubabariye ntabwo bisaba kugira ngo hagire amafaranga runaka yishyurwa cyangwa ikindi kintu cyose gitangwa hanyuma ngo ijambo imbabazi riboneke nkuko twabibonye imbabazi ni ubuntu ugirirwa birumvikana muri irihame imbabazi tuzihabwa ku buntu nyamara zirahenda cyane kuko zaguze ubuzima bw'umwana w'imana ikunda cyane iyo umuntu asobanukiwe rero iyi nsanganyamatsiko y'irihame ashobora no kujya mu mibereho isanzwe agasanga nta kintu kigura imbabazi imbabazi ziguzwe ntizirama igihe cyose uzabona umuntu yahawe imbabazi ariko yabanje gukoresha uburiganya hanyuma agasa nk'uwahawe imbabazi izo mbabazi ntabwo zizaramba buke kabiri buke kangahe azagaruka ahanirwa ibyo yagombaga agwanirwa ariko imbabazi z'ukuri zo kugirirwa ubuntu ni n'iz'umukristo yakira hanyuma akagira ubuntu butagira iherezo ubuntu azagumana uko bwije n'uko bukeye hanyuma bikamubera umucyo wo kumurikira abandi ubuntu butangaje rero nibwo umuntu yakira mu mutima we hanyuma akabasha kubwereka abamuzengurutse mu kwigira ihame turasobanukirwa neza ko iyo dusomye amagambo aboneka hariya mu baroma igice cya kane umurongo waho wa kane byerekana neza ko umuntu ugiriwe ubuntu atandukanye n'umuntu wagiye agakorera ikintu tuvuge ko ari ikintu kimwe cyangwa gifite agaciro kamwe hanyuma umwe agiye ashyizemo umuhate we n'imbaraga ze zose n'ibikoresho bye byose hanyuma aragikoreye iki kintu ntago ndakigaragaza ntago ndagira uruhande ikintu runaka mvuga buri wese aragira icyafatiraho urugero ikintu runaka hanyuma bose umwe ashyizemo imbaraga n'umuhate n'ubushobozi bwe bwose hanyuma abonye icyo kintu nyuma yo gukora ibyo byose ariko undi nanone ku rundi ruhande mu buryo bumwe we agiherewe ubuntu atigeze atanga ikiguzi runaka bitamusabye gutanga amafaranga angana gutya bitamusabye gutanga ingurane runaka ariko agiherewe ubuntu ntacyo yabize mbese akiboneye ubuntu uruhande rw'umuntu wagikoreye ntabwo azakita ubuntu yagiriwe ahubwo azakita ko ari igihembo cy'ibyo yakoze Abaroma igice cya kane umurongo wawe wa kane ukorera ibi ukoze ikintu atanze imbaraga ze zose ntabwo azakita ubuntu ahubwo azakita iki azakita ibihembo yahembwe imbabazi z'imana rero ntabwo ari gutyo zimeze imbabazi z'imana ni imbabazi zaherewe umunyabyaha ku buntu ni imbabazi zabonetse ku buntu kugira ngo umunyabyaha asobanukirwe urukundo rw'imana akeneye kimwe gusa kimwe gusa kuko twabonye mwihame rya mirongo itatu na rimwe kwakira izo mbabazi kwakira izo mbabazi nicyo umunyabyaha akeneye hanyuma akabasha kubona ubwo buntu tubonera muri yesu Umwanditsi umwanditseho mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa igihe kimwe umunsi umwe mu isomo yigishaga yagiranye n'abanyeshuri ku byerekeye amanota reka twumve uko yabivuze nuko mbaza abanyeshuri nti mbese uko mwakora kose mwifuza kubona amanota meza cyangwa se mwahitamo kubona amanota meza mu gihe mwakoze cyane ngo muyabone ikibazo yababazaga maze bansubiza neza bitonze bati rwose twifuza gukora gukorana umwete kugira biduheshe amanota sinigeze mbizera na gato katubwira kuko igihe cyose nabateguzaga isuzuma isuzumabumenyi cyangwa ikizamini numvaga basubiza basuhuza imitima kandi bataka yemwe nari narihanganiye gusaba imbabazi kwabo kudashyira n'imikoro banzaniraga bakerewe inshuti mwene dada urumva uruhande uyu mwanditseho amamironko icumi na tanu ari kwerekezaho nanone kandi byigeze ku kuntwara umunsi wose negeye abanyeshuri amatwi ubwo twajyaga impaka ngo mbongerere nibura inota rimwe cyo tu mwenyine twese abantu umubare munini banyuze mu ishuri bazi uburyo amanota agorana bazi amajoro baraye biga bakandagiye mu mabase kugira ngo babashe gufata nibura umurongo runaka uraza kubafasha kubona amanota runaka ariko kubona uhawe inota niyo ryaba rimwe rimwe rikongererwa ku byo kuyo wari wabonye wumvaga ari umugisha ukomeye ariko se tugaruke mu bijyanye n'imibereho y'ukuri ese iryo nota rimwe wakongererwa iryo nota ryaba rihwanye n'ubushobozi bw'ibyo ushoboye gusubiza mu gihe runaka uzabazwa utakibasha kugira kongereraho. buri wese abyibazeho mu mibereho isanzwe ushobora kugirirwa ubuntu ariko si ubwo buntu ugiriwe bungana n'uko wowe wakabaye ubugirirwa umunyabyaha iyo amaze gusobanukirwa n'ububi bw'ibyaha bye hanyuma akabiha agaciro agaha agaciro ubuntu yagiriwe n'imbabazi yahawe bimufasha kumva ko we ntacyo aricyo nta byirate nta ntiyumve ko we ubwe ari we wabyigejejeho hanyuma akicisha bugufi ahubwo icyubahiro akagihimana iyo dusomye mu gitabo cy'imibereho yejejwe ku rupapuro rwa gatandatu abenshi bavuga ko bejejwe mu by'ukuri ntibasobanukiwe n'umurimo w'ubuntu ukorera mu mitima baramutse basuzumwe bakageragezwa basangwa bameze nka wa mufarisayo wiyitaga umukiranutsi ntibabasha gutandukanya ukuri n'ibinyoma ntibabasha gutandukanya ukuri n'ibinyoma birengagiza ubushobozi no gushyira mu gaciro bakiringira gusa amarangamutima yabo ibi byose bishingiye ku kumva hari uruge rwo kwezwa bagezeho mu mibereho yabo kenshi usanga iyo tugiye mu bijyanye n'abakirisito ese umukilisi abaho gute twarabibonye mu byigisho byagiye bitambuka umukilisi tukaba tukwiye kubaho agomba kuba yarasobanukiwe n'agakiza inyuma y'agakiza uko umwami Yesu yemeye kuva mu gitaramo akemera kumanuka akajya mu isi y'umubabaro mu isi ibabaje nyamara yakabaye yibereye mu munezero wo mu ijuru yibereye mu gituza cya data wa twese imana yiturije nta bibazo bimugeraho ariko akemera guhinduka umuntu akajya mu ishusho y'ubunyacyaha akemera kuba umunyabyaha ariko ibyo byose iyo umukiriya amaze kubisobanukirwa bimugirira ubuntu bwo gukizwa hanyuma kwagukizwa bikamuhe kumva no kumvira ijwi rimwongorera rimwereka buri kintu cyose agiye gukora ubwo mu yandi magambo ntabwo imibereho ye iba ari iyo kwirata uko urugero yagezeho ahubwo aba yarahindutse utegereza gahunda y'ijuru akaba ariyo ashingiraho nuko rero abenshi rero bamwe ntabwo ari bose bavuga ko bejejwe by'ukuri ntibasobanukiwe n'umurimo w'ubuntu ukorera mu mitima yabo iyo umuntu yari amaze gusobanukirwa n'umurimo w'ubuntu ukorera mu mutima we abasha nibura kugera ku rwego rwo kugira gute rwo guha agaciro iki ukuri ku bukiza ukuri kubuntu buntu bukiza bubonerwa he muri yesu kirisitu uyu mwanditsa wa mirongo icyenda n'atanu we agaragaza ko rero mu mibereho y'abanyeshuri kenshi usanga bategereza ko bashobora kubona amanota ariko nta mbaraga nyinshi batanze kugira ngo bige ariko icyo bisobanuye ahangaha ni ukugira ngo buri wese abashe kuzirikana ubuntu yagiriwe ikintu uboneye ubuntu n'icyo utanzeho imbaraga kugira ngo ukibone biratandukanye birumvikana ahari umuntu ashobora kumva niba dufashe nk'urugero hari ukodesha cyangwa n'udakodesha buri wese azi ko ashobora kuba agura amazi ushobora kuba yabonera ubuntu ariko se niba ugura amazi cyangwa se niba uyabonera ubuntu ryari uzaha agaciro ayo mazi ese ni igihe uzaba uyagura cyangwa se ni igihe uzaba ugira ngo tuyabonere ubuntu abantu benshi rero hari igihe bashobora kubyumva akumva byoroheje ariko iyo ikintu kenshi kibonerwa ubuntu umuntu utasobanukiwe ubuntu icyo cyo. uyu mwana yamugiriye ashobora kumva ko ubwo buntu ntacyo bumaze hanyuma akisanga niba ari ayo mazi niba ari imodoka yatijwe ku buntu atabariwe ngo ukoreshe ibi birometero watabariwe ngo uyikoreshe muri ubu buryo byose uzasanga ari kubifata uko yishakiye kenshi usanga impano umuntu yahawe ku buntu atayiha agaciro kayo kuko atarasobanukirwa ikiguzi cyayo ibintu byose by'ubuntu niyo mpamvu abantu b'abanyarwanda bavuga ati ngo bitere ubwenge buke ahubwo tugarutse mu mibereho ya gikirisito twebwe ababoneye ubuntu bwa kirisito se mu gukira twebwe tubupfushe ubusa oya ubuntu twagiriwe mu kugira ngo tubone ubugingo buhoraho twebwe abakirisito dukwiriye kubuha agaciro kuko burenze uko umuntu yabyiyumvisha nk'uko twabibonye umwana w'imana yatanze byose ubugingo bwe n'urukundo rwe yemera no kubabazwa kugira ngo dukire kugana yesu kuri paje ya mirongo itatu na rimwe byashoboka bite ko twebwe abatari bakwiriye urukundo rungana rutyo ko tumwima imitima yacu mwene data ni iki gituma umuntu yakwima yesu umutima we kwemera gusa kwemera hanyuma ukabasha guhabwa ubugingo buhoraho kwemera hanyuma ukabona amahoro y'umutima kwemera konyine nta mwanya wo mu kubaho kwacu uhita tutu tabeshejweho n'amahirwe y'ubuntu bwe mbega ibintu byiza nicyo gituma tutabasha kumenya ubujiji n'ibyago twakijijwe uko bingana iyo rero turabasha kumenya no gusobanukirwa ubuntu yesu yatugiriye kenshi dukizwa dukizwa ubujiji n'ibyago bitandukanye ibyo byose tukabifata nk'ibisanzwe ugasanga umuntu bwakeye burije yariye yankweye yaramutse ariko akabifata nk'ibintu bisanzwe nyamara ari urukundo rw'imana rukimuriho mbese twabasha guhaha twabasha guhanga amaso wacumiswe icumu azira ibyaha byacu kandi tugahinyura urwo rukundo ruhebuje n'ubwo bwihotore nk'aho byibazeho ese ni gute tubyibazeho mbese ni gute umuntu yabasha gusobanukirwa n'uwamwitangiye agira ngo arukore ubugingo bwe hanyuma agakomeza guhinyura ubwo buntu yagiriwe byiteho turi kwigana aya mahame mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa mu kigisho cyiza cyane cya karindwi mu ihame rya mirongo itatu na gatanu ikigisho cyitwa imbabazi sobanukirwa urukundo wagiriwe tubyumve neza ese wabyumva gute umuntu wigeze kwitanga utabizi hanyuma akaba ariwo witanga agakomereka akavunagurika ariko arimo kugira ngo akurengere ese uramutse ubyumvise ako gaciro wamuha akaba kangana gute ntabwo wakabona kuko yarakorokoye byararangiye nta n'ikiguzi akeneye kugira ngo wishyure hanyuma ngo ubone kugira gute ubone kuba wabona ikiguzi kiguze ubwo buno wagiriwe ni nako rero umukristo w'ukuri twongereho ijambo w'ukuri wasobanukiwe n'uwakurikiye uwo ari we yesu kirisito hanyuma akamwakira no mu miti mu mutima we uwo azaba asobanukiwe n'umubabaro yesu yagize bimutere kumukunda cyane ni naho rwivaniza ryame rya mirongo itatu na kane ryatubwiraga ko abababariwe byinshi bazagira gute bazakunda cyane niyo mpamvu iyo umuntu amaze gusobanukirwa n'urukundo rw'inshuti runaka ye hanyuma agasobanukirwa n'uburyo imukunda imbabazi yagiye imugirira ibyo yamukoreye gutyo uko imibereho igenda izamuka muri we yo gusobanukirwa ineza mugirira bizamufasha noneho gukunda cyane wa wundi wamugiriye iyo neza birumvikana rero no ku mukristo wamaze gusobanukirwa by'ukuri Yesu yesukirisito azabasha noneho kugira urukundo ruhebuje renga ijyiye wati kuri paje ya mirongo itatu na rimwe hepfo hari ahantu kuri kiragika na ho haravuga ati mbese twabasha guhanga amaso wacumiswe icumu azira ibyaha byacu kandi tugahinyura urwo rukundo ruhebuje n'ubwo bwihotore n'ikibazo ari kubaza birashoboka se wahanga amaso umuntu ibikomere by'umuntu wakwitangiye ugahanga amaso uburyo ya aho yagiye akomereka hose n'imvune yagize hanyuma ugakomeza kugira gute ugakomeza guhinyura oya ntabwo bishoboka rwose ahubwo icyo umukristo w'ukuri akeneye ni ukwinjira mu byanditswe byera akiga neza bibiriya akiga uko ubutumwa bwiza bwanditswe na matayo uko bwanditswe na ruka na mariko na yohana ndetse agakomeza akiga ibyanditswe byera byose hanyuma akabasha gusobanukirwa no kwitanga kwa yesu hanyuma bikamutera kumva akwiriye gusohoza nko kwishyura byasa nko kwishyura ariko si no kwishyura ahubwo akeneye kwakira byonyine nta kindi ashoboye umuntu nta kindi ashoboye ahubwo ni ukwakira byonyine ntiyakire ubwo buntu yagiriwe ntiyakirize mbabazi yagiriwe hanyuma abashe kubaho imibereho imana ishima mbese turangamiye umwami wacu w'icyubahiro wicishe bugufi cyane twabasha dute kwivovotera kurwana no kwicisha bugufi dushaka ubugingo budashira nanone rng wahita arongera ati mbese turangamiye umwami wacu w'icyubahiro umwami w'icyubahiro noneho reka tujye mu mibereho yacu isanzwe ubugingo bwawe umaze gusobanukirwa ko umuntu ukomeye uwo uwitwa ukomeye turabizi ko hari abantu bitwa abakomeye mu ruhande runaka tujye mu mibereho isanzwe ariko ntitujya mu bijyanye n'imibereho ya gikirisitu ukomeye ni umuntu wubaha imana mu isanzwe ukomeye kwa muntu ukomeye w'umunyacyubahiro niwumva ko ari we wicishije bugufi agagirirwa nabi cyane ari kukurengera ari kukurengera ese ushobora kubasha kwivovotera ushobora kubasha kwivovotera ni ikintu ari kugusaba tubyibazeho kubyibazaho ni ingenzi ni ukugira ngo buri mukristo wese atagira imibereho yo kwitwa umukristo atari ko atari umukristo kwitwa umukristo ni ukuba waramaze kuba uwa kirisito usobanukiwe kirisito ukora ibyo kirisito ashaka birumvikana ni ukumva no kumvira rya ryajwi rikongorera ngo icyo ugiye gukora ni icyaha ukakireka hanyuma ukumvira naryo iryojwi n'ubundi rikwereka ibyo gukiranuka ukwiriye gukora nguku kuko umukristo akwiriye kubaho niba kiriso rero yaravuye mu cyubahiro cye akicisha bugufi akagera aho apfira umuntu ese umuntu we uri gusabwa gukora duke ni duke ni ukumva gusa Ni gute umuntu rero agiye kwivovotera kurwana no kwicisha bugufi dushaka ubugingo budajira rero kwicisha bugufi kwacu nta nubwo ari umutwaro ntabwo ari ibintu biraza kutuvuna cyangwa ngo tubambwe ahubwo ni ubuntu gusa turagirirwa ni ukubyakira nkuko twabibonye mu ihame rya mirongo itatu na rimwe ni ukubyakira hanyuma twebwe tukabona noneho ubugingo budashira arabaza ati mbese mbese turangamiye umwami wacu w'icyubahiro w'icishe bugufi cyane twabasha dute kwivovotera kurwana no kwicisha bugufi dushaka ubugingo buhoraho abantu benshi birata mu mitima yabo bakibaza abantu benshi birata mu mitima yabo bakibaza bati niki cyatuma nibabaza nk'icisha bugufi ntaramenya ko imana yanyemeye inshuti mbere data niba ugifite ikibazo nk'icyo ndakwigize egera kirisito sanga kirisito emera ko kirisito akubereye maso kandi ari kumwe nawe niwe wenyine ukwiriye kwakira nta cyaha yigeze akora kandi n'ubwo yari umutware w'ijuru yigize nk'umunyabyaha ku bw'abantu ubwo rero ubwo yigize gutyo akicisha bugufi akemera kwitanga kuri urwo rwego weho wenyine ukeneye kwakira gusa kwemera kuva mu byaha kwemera kureka ingeso mbi izo ari zo zose iyo turambuye hariya mu ba garatia igice cya gatanu umurongo w'aho cumi n'icyenda kugeza ku murongo w'aho wa makumyabiri na kabiri wa makumyabiri na rimwe turasobanukirwa ingeso mbi ingeso mbi umukristo akwiriye kuba yarazinutswe ngihe sobu bukwiriya ko akwiriye kuba yararanduye mu mibereho ya mbere mu cyigisho twize cyaho cya gatanu mu ma mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa twasobanukiwe neza ko guhinduka guhinduka umukilisi akwiriye kubigira ariko akaba yarahinduye n'imibereho umuntu wemeye kwakira yesu christophe nk'Umukiza we akwiriye kuba yarakire nijwi nijwi ryarindiriye imubwira ngo icyo giye gukora ni icyaha akaryumvira hanyuma akagira imibereho yahindutse bya bindi yakundaga ntaba bakibikunda bya bindi yararikiraga nta bakibirarikira zangeso zanzira ndetse bigera n'aho ahitamo no kureka zancuti zamufashaga kugera muri ibyo byaha birasobanuka neza ko rero umukristo w'ukuri umukristo wagize imibereho yejejwe agomba kuba yarahinduye ingeso zose yarahinduye imibereho ya mbere hanyuma akakira imibereho mishya agabana na kirisito hanyuma ariko iki kindi akeneye ni uko agomba gusigara yumva ko asoborwa byose na kirisito imbaraga ntawe ushobora kugira icyo agushoboza muri iyi mibereho y'iyi si nta muntu n'umwe ukwiriye kwishingikirizaho nta n'uburyo runaka ukwiriye gushingiraho ahubwo byose ukwiriye kwizera ko ubishobozwa na kirisito ugw'imbaraga ni ukuri birakwiriye kandi birashoboka ku muntu wabyemeye kandi wabyizeye kwizera niko gukenewe mu mibereho yacu ya buri munsi kuko dushobozwa byose na kirisito uduha imbaraga niba ari ukuri ko abantu baha agaciro ibintu by'abatwaye imbaraga kucyimana itashyizeho uburyo bwo kubona agakiza agaheshejwe n'imirimo mwanditseho amababi mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa nawe aribaza ati se niba ari ukuri ko abantu baha agaciro ibintu byabatwaye imbaraga kuko imana itashyizeho uburyo bwo kubona agakiza ugaheshejwe n'imirimo turazi ko agakizwa agakiza tukabona ku buntu nta kiguzi dusabwa nta muntu usabwa kwishyura amafaranga runaka ahubwo icyo ukeneye gusa tugomba kubona agakiza tugaheshejwe no kwizera ko byagenda icyaburamu niko na buri wese byamugendekera yabonye umwana ageze mu za bukuru uko kwizera nk'uko kwamugejeje no kuba yamutangaho igitambo agatwikwa k'ubwo kwizera ariko ibyo byose byamuhanirije no kuba sogokuruza w'amahanga yose kwizera nk'uko rero niko umukristo akeneye ntabwo wowe usabwa kugira umwana utanga ntabwo usabwa kugira ngo ujye kumanikwa ku musaraba ahubwo ukeneye kwizera gusa no kureka imibereho yo gukiranirwa hanyuma ukakira mu mutima wawe ijwi rikubwira kubwira ngo ibyo ugiye gukora ni icyaha bireke hanyuma ukora ibyo gukiranuka kandi wihane kwihana ni gute ni ukwihana ni ukuzinuka ni ukusaba imana imbabazi utakamba kandi ubikuye ku mutima uyisaba kukubabarira no kuguhindurira imibereho yawe ukava mu byo gukiranirwa ukajya mu byo gukiranuka ugakora ibyo gukiranuka atari ikiguzi uha imana ahubwo ari uko ari byiza ugakunda imana atari uko uzikiza hana inkozi zibibi cyangwa se izasuka amazu k'ubuhungu irimbura abanyabyaha ahubwo ari ukuyikunda kuko ari imana nziza ikubeshejeho hari imana yakure hari imana igukorera ibyo ibyiza byose uzi nawe yagukoreye sinzi buri wese iyo arambuye intekerezo ze akareba aherege yavukiye akareba kuva mu bwana bwe ndetse akigira ku bimuzengurutse byose asobanukirwa urukundo imana yamukunze ese ntuzi abo mu mungana batakiriho nicyo gituma urana ni ukugira urukora ubugingo bwawe uyu munsi ntiwumvijwe iryayo ni winangira umutima cuti mwene data rero dukomeje kwigana amahame mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa ndakurarikira ngo ukomeze kubana natwe aba biyita rero twabonye ko abantu biyita ko ari abakiranutsi kenshi bakeneye kuba bagomba kuba bakiriye ubuntu bwa kirisito ugomba kuba warakira ubuntu bwa kirisito ukaba warakiriye impano y'ubugingo buhoraho ibonerwa muri yesu kirisita umwami wacu Abaroma igice cya gatandatu umurongo waho wa makumyabiri na gatatu Imana yazamuye yesu imushyira iburyo bwayo ngo abe ukomeye n'umukiza ngo aheshe kwihana no kubabarirwa ibyaha iyo dusabye mu byakozwe n'intumwa igice cya gatanu umurongo wawe wa mirongo itatu na rimwe birumvikana iyo umuntu rero yakiriye uwo washyizwe hejuru ubasha gukora ibishoboka byose kugira amuhenshya amahoro y'umutima ni ukuri hari abantu benshi bumva ko kuba babuzwa ikintu runaka kuba babuzwa kureka ingeso runaka ari urwanga imana ibanga ngo kuki imana yashyizeho kibi bigomba kurekwa ni kuki imana yashyizeho iki n'iki ko gikwiye kurekwa ngo hanyuma umuntu abone ubugingo buhoraho ntabwo ari urwanga ahubwo imana icyo ukwiriye gusobanukirwa nta kintu na kimwe gishobora kugirira umuntu neza imana yakwima umuntu ikintu cyose uko cyaba kimeze kose uko cyaba kiri kose imana iyo ibonye ko gifitiye umuntu umumaro irakimuha ariko kubera imitima y'abantu yuzuye igihu n'imitima y'abantu itarasobanukirwa n'urukundo rw'imana kenshi biroha muri ibyo ngibyo bibwira ko bari gushaka amahoro y'umutima bibwira ko bari gushaka ahazaza heza bibwira ko ahazaza habo hatazabamo igihu ahubwo ugasanga kubera kutisunga imana kwabo bibajyanye mu guhinduka iciro ry'umugani ce mwene data rero kwisunga imana nibyo ukeneye nk'umukristo wahinduye imibereho hanyuma akakira imibereho yo gukiranuka mu kumva no kumvira ijwi ry'imana niho umukristo abonera amakoro yo gusohoza agakiza yatangiye nta kuntu ushobora kugira imibereho yo gukiranuka nyamara utumvira ijwi rikubwira ibyo gukora ibyo gukiranuka iyo ubasha kumva rero no kumvira ijwi ryo gukiranuka nibwo ubasha gusohoza imibereho yo gukiranuka ku bwibyo imbabazi ubuntu n'agakiza byose ni impano si ibihembo birumvikana nshuti mwene data iri jambo ni ryiza cyane imbabazi ubuntu n'agakiza byose ni impano si ibihembo ahari wa buri jambo uvugamo ikintu waboneye ubusa ikintu utaguze ni impano iyo umuntu agutekerejeho iyo umuntu akwibutse iyo umuntu agukunze ntabwo wamenya uko biza hanyuma akaguha impano ese ubwo uzavuga ko wayiruhiye uyu impano rero ni ubuntu ubugiriwe ku mukiriso rero imbabazi zo kubabarirwa ibyaha ubuntu bwa bwa bugingo buhoraho n'agakiza ko gukira imibabaro y'iyi si byose ni impano si ibihembo ntabwo ari ibihembo by'uko wanze gukora icyaha ahubwo ni ubuntu ni impano si ibyo si ibyo duhabwa kuko tubikwiriye ahari ushobora kwibwira ngo kuko ngewe ntirinze iki cyaha ahari nicyo gitumye imana ingirira ubuntu ahubwo ni ukubihabwa ntabwo tuvuga ngo ntabwo umuntu abihabwa kuko yari abikwiriye ubyumve neza umuntu abona abona imbabazi z'imana akabona agakiza akabona iyo mpano kubera urukundo imana imukunda ariko nanone agasabwa ikintu kimwe kwakira iyo mpano ese umuntu ageneye undi mpano uwayigenewe ntayakire ese iyo mpano yabahabwa kuri gaciro ntacyo yaba imaze ahubwo hategerezwa kuzaha kuba yazahabwa undi kwakira impano ni iby'agaciro ku muntu uyitanga biranezeza cyane kubona umuntu yakiriye impano binezeza uyitanze ese turi soya kwishima gute igihe abonye abo yapfiriye bari kwemera ubwo buntu yabagiriye byamunezeza cyane christo yanezezwa no kubona abana be bose bishimira kugendera ku murongo yifuza hanyuma akabona imitima y'abantu benshi baseka kandi bishimye kuko babanye mu mahoro nyuma yo kwakira iyo mpano y'ubuntu bagiriwe ibyakozwe ni mu gice cya gatanu umurongo wa mirongo itatu na rimwe haragaragaza rero uburyo imana umukiza waryo imana yashyize hejuru umukiza kugira ngo ari we ubasha gushoboza abantu kubabarirwa ibyaha birumvikana iyo umuntu rero yakiriye uwo washyizwe hejuru nawe arazamuka agashyirwa hejuru ku bwayo yesu kirisito hanyuma akakira impano yagenewe na kirisito ku buntu birumvikana rero nk'uko twabibonye mu ihame rya mirongo itatu na rimwe kwakira impano nta kwakira imbabazi bisa neza no kwakira impano iyo umuntu atakiriye impano yahawe ntabwo iyo mpano izigere yitwiye none se niba waragenewe agakiza ukaba udashaka kukakira birumvikana ntabwo uzaba witwa umukristo icyo kibazo cyasobanuka mu gihe dusobanukiwe n'imbabazi icyo ari cyo igitambo igitabo cyitwa imibereho ihebuje kuri paje ya mirongo igice na mirongo itatu na gatanu kibivuga gitya imbabazi z'imana si igikorwa cy'ubucamanza gusa kigendereye ukudukiza gucirwaho iteka si ukubabarirwa ibyaha gusa ahubwo ni no kubaturwamo ni no kubibaturwamo urukundo rwaducunguye ruhindura imitima inshuti birumvikana mu mibereho ihebuje kuri paji yaho ya yishyura mirongo itatu na gatanu harabivuga neza hati imbabazi z'imana si igikorwa cy'ubucamanza gusa kigendereye kudukiza gucirwaho iteka si ukubabarirwa ibyaha gusa ahubwo ni no kubibaturwamo urukundo rwaducunguye ruhindura imitima imbabazi si igikorwa cy'ubutabera gusa ahubwo ni ibirenze guhanagurwa mu gitabo cyo mu ijuru cyanditswemo abanyabyaha aya magambo umukilisite wese akwiriye kuba yafite mu mutima we ayagendana yumva imbabazi z'imana atari ukugarukira ku bintu byoroheje ahubwo ari ibirenze ibyo umuntu yibwira kubikirwa ubugingo buhoraho kubabarirwa ibyaha inshuti mwene data twakire urukundo imana idukunda hanyuma tubashe kubaho imibereho yo gukiranuka inshuti birenze n'uburyo umuntu yishimira hejuru ahubwo ni ukuvugurura umubano n'imana ni igikorwa giturutse ku rukundo kuritwa bantu iyo ari ugutanga cyangwa kwakira impano urukundo rufite akarusho muri byo umwana azishimira guhangayikira akora inkongoro yifashishije gufatanya uduti tw'ibiti nshuti mwene data ahari hari ukuntu tugiye mu mibereho isanzwe ushobora nko kubona umwana ari kwishimira akora igikinisho akora utuntu duterateranya akagira igikoresho runaka akuramo ashobora gukora imodoka mu bikenyeri ashobora gukora agasimba runaka mu biti ariko ibyo byose iyo ubirebye nyine nta mumaro biba bifite nta n'icyo byamufasha ariko biba binejeje birumvikana biba binejeje ariko n'umubyeyi ntashobora kugira gute ntashobora kumuvuza iki uburyo ageze kuri icyo gikoresho cye mbese twe ntitwagombaga kurushaho guha agaciro impano mu gihe ubwayo ifite agaciro gatangaje birumvikana kenshi guhabwa impano biranezeza pe guhabwa impano biranezeza guhabwa impano ntacyo wabinganya ariko iyo umuntu yanze kwakira iyo mpano nta kiyo mpano iba ikimaze ntabwo iyo mpano izitwiye izagumana nyirayo ariko rero umuntu uyanze ishobora guhabwa undi iyo tugiye mu mibereho isanzwe dushobora kwibaza niba umuntu azaha umuntu amafaranga runaka kugira abone iyo mpano icyo gihe azaba atesheje impano agaciro ushobora kubona impano iguze amafaranga wenda urugero ibihumbi magana atatu hanyuma ukavuga ati reka njyewe nkwishyure aya mafaranga hanyuma ubashe kugira gute mbese n'uhombe ukabona ni igihombo cyaba kibayeho ariko ibyo ngibyo ku mukirito impano imana igirira ubuntu n'ubuntu umuntu yagiriwe birenze ubwo buntu butangaje umuntu yagiriwe umuntu yagiriwe ubuntu burenze uko yakungaga kubyura ntabwo yakabaye yishyura amafaranga runaka kugira ngo abashe kubona ubwo ubwo ni urukundo ndetse icyo akeneye cyonyine twabonye ni ukwemera kwakira iyo mpano umukristo rero wemeye kwakira impano nziza cyane tubonera muri kiristo y'esu ndabashimiye buri wese ndagushimira ariko sinzi ko n'ingi ukwiye kugushimira ahubwo urukundo rw'imana imana ni igumugisha ndakwifuriza umugisha ubonerwa muri kirisito y'esu kandi ukomeze ugusesekareho ukomeze kumva no kumvira ijwi rya mwuka wera rikwereka ibikwiriye ukwiriye gukora kuko ni uvuga ko wakiriye agakiza ni uvuga ko wahinduye imibereho ariko ugakomeza gukora ibyo gukiranirwa hari abavuga ko bahinduye imibereho ahubwo bakaba barahinduye hari abavuga ngo bahinduye imibereho bavuye mu gukiranirwa bajya mu gukiranuka bakora ibyo gukiranuka ariko ugasanga ahubwo bahinduye uko bakoraga ibyo gukiranirwa niba umuntu yari umusambanyi agahindura uburyo yakoraga ubusambanyi ntavi akava ku karubanda akajya mu rwihisho ubwo ntacyo wahinduye uracyari umunyabyaha nyine uracyakora ibyo byaha niba yari umusinzi yirwagwa akora ibya iby'ubusizi byose akora icyo byaha hanyuma agahindura uburyo yanywaga za nzoga hanyuma akajya kuzinywera ahihije ntabwo ntabwo urahinduka ntabwo urahinduka ubwo uracyari wundi icyo wahinduye ni uburyo witwaye n'ibindi byaha byose ugasanga umuntu yahinduye uburyo icyaha gikora akabeshya nabyita kubeshya nako ni ukubeshya akabeshya abantu ko yabiretse ariko nyamara akiri wa wundi mutaraga icyaha rero iyo umuntu akiretse abana n'imana aho abantu babona naho batabona birumvikana ko imana rero yo ireba hose icyarimwe kamera y'imana kamera tuzinze wenda uko kamera twayita igifata amashusho uburyo imana ibona ikintu cyose uko kimeze ntabwo umuntu ashobora kuyihisha rero aho uri hose ugomba gutekereza ko imana muri kumwe ariko ntibigutere ubwoba ahubwo ugakora ibyo gukiranuka atari ukugira ngo abantu bakurebe ahubwo ugakora ibyo gukiranuka kugira ngo imana yonyine ibishimirwe ugakora ibyo gukiranuka ukavuga ibyo gukiranuka ukagenda nko gukiranuka ukabaho nko gukiranuka kugira ngo imana yonyine ariyo ibishimirwa ndetse wowe ntubyirate kuko wowe ntubyirata turabyibuka mubere hejuru hari amagambo twabonye meza cyane avuga ngo umukilisito w'ukuri umukilisito w'ukuri iryo jambo tujye turyongeraho kugira abashe kumvikana abenshi usanga muri iki gihe bitwa abakilisito usanga umubare munini ari abakilisito adatereka atari abakilisito bukuru umukilisito w'ukuri ashobora kumva we akora ibyo gukiranuka akaba azi ko akora ibyo gukiranuka ariko akaba atazi uburyo yabivugamo abantu ntabi yagenda ababwira ati ngewe ndikumva ndi umukilisito bikamera rero neza nk'umuntu muzima buri umuntu muzima udafite ahantu ababara udafite ikibazo runaka icyo ari cyo cyose mu mubiri we nta kintu n’ahantu hamurya ntabwo ashobora kugenda mu muhanda biririmba ngo nahura n'umuntu ngo ndumva amubwira ati ndumva ameze neza ndumva nta hantu ababara umubiri wose urakora neza we ibyo rero nk'uko umuntu atabyirata mu mibereho isanzwe ngo avuge ko ameze neza mu mubiri we niko n'umukristo umukristo w'ukuri adashobora kugenda yirata ngo ngewe ndumva andi umukristo ntacyaha mfite muri ngeho ya ahubwo akora ibyo gukiranuka abantu bakabibona bakavuga ko ari umukristo nta n'ubwo kenshi umukristo w'ukuri azigera na rimwe yirata ko ari umukristo kuko kenshi ahora yumva hari icyo akwiriye gukora cyo gukiranuka ataragera aho ibyo rero nibyo bituma umukristo akwiriye gusobanukirwa ko imibereho ye yose igomba guhora iharanira kugendwa kugendera kuri gahunda y'ijoro turi kumwe turi kumwe muri iri hame rya mirongo itatu na gatanu mu cyigisho cyiza cyane cya karindwi imbabazi mu mwanya w'ibihumbi mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa ubuntu n'amahoro ntibikomeze kubana nawe mu byo ukorera hano muri iyi si byose birimo gukiranuka nibyo koko urukundo ni rwo ruha ikintu agaciro bigeretseho nuko ugi ugikennye birumvikana abakeneye rero imbabazi za kirisito bo ubwabo abantu bazamara kwiyumvamo ubukene bwo bubabarirwa ubukene bwo kumva ko ukeneye kubabarirwa ukumva uburemere bw'ibyaha wakoze uhereye igihe cyose wabayeho ukumva ubwo buremere bw'ibyaha wakoze nibwo uzarushaho kumva ukeneye umukiza uko urushaho kuremererwa no kumva ubabajwe n'ibyaha ni ko ukeneye kwakira umukiza niba urimo mo uruhama birumvikana ni urugero umwanditsamo mirongo icyenda n'atanu agiye kuduha niba urimo urohama umuntu akakujugunyira umupira wo kukurohora mbese uzabanza kumubaza uti ba uwo mupira reka tubyumve neza uko yabyanditse ari kuvuga ati niba urimo urohama umuntu akakujugunyira umupira wo kukurohora reka tubyumve mbese uzabanza kumubaza uti bahoroheje gato mbese ndakwishyura amafaranga angahe mbese ntabwo ushobora guha agaciro uwo mupira utabanje kuwishyura mu by'ukuri uwo mupira urakenewe cyane ku buryo utaba utabanza kwibaza ibyo byose uru rugero umwanditsi utwara mirongo icyenda n'atanu yaduhaye ni rwiza rurumvikana buri wese ashobora kumva uko ubukene bwo mu mutima we bushobora kuba bumeze mu gihe arimo kugirirwa ubuntu ahabwa impano yo kumukiza iyo dusobanukiwe n'ubuntu tugirirwa n'ubuntu tugiriwe muri uwo mwanya ntabwo bizatuma tubaza ngo ndaguha angahe cyangwa ngo ubaze ngo iyi mpano yaguze uwa inshuti mwene ntacyo umuntu uri ku ntabwo azabona ikintu kije kumurohora hanyuma ngo avuga ati ngo buretse ngo hanyuma ngo mbanze menye ngo aka agaciro k'iyi mpano nako kiki kigiye kundohora isura nyishyuza angahe ahubwo icyo gihe ikizaba kigenderewe ni ugukiza ubugingo birumvikana rero nubwo rero imbabazi ari ubuntu ese ni gute twakomeza kuziha agaciro kazikwiriye ushobora kwibaza ikibazo nk'icyo Mu kuzirikana ko tuzikeneye cyane mu gutekereza icyo byasabye ijuru ngo tubone iyo mpano mu kuzirikana urukundo n'ubushake bwimbitse bwa data wa twese bwo kwiyunga n'abantu be impano yonyine niyo impano yonyine niyo yashoboraga guhuza ubutindi bwacu n’urukundo rw'imana aya magambo dusorejeho ni ikintu umuntu wese ashobora kumva kumva ko ugiye kugira urugero runaka washyiraho ubuntu imana yakugiriye ubuntu imana yatugiriye imbabazi zayo uko zingana ntaho wabigereranya ntabwo uzagira icyo wishyura runaka ngo ugire icyo ugeraho ngo ubashe kuzakira ahubwo twarabisobanukiwe neza mu mahame yose tumaze kwiga guhera ku ihame rya mirongo itatu na rimwe kugera ku ihame rya mirongo itatu na gatanu twasobanukiwe ko ari ubuntu ni ubuntu ahubwo icyo umuntu akeneye cyonyine ni ukwakira ubwo buntu yagiriwe ihame ryiza cyane rya mirongo itatu na gatanu ridusobanuriye neza ko urukundo rw'imana rurahebuje urukundo rw'imana ni rwinshi urukundo rw'imana ntirugire akagero turuka kukumvira inshuti mwenera ntu ariko twumve neza n'ubwo imbabazi tuzihabwa ku buntu nyamara zirahenda cyane n'ubwo impano twayibona ku buntu ariko iyo mpano iba yaguzwe igiciro kinini cyane Nuko rero nuko rero icyo ukeneye emera kwakira iyo mpano iyo mpano ntisubizweyo ngo ihabwe abandi ntisubizweyo ngo ihabwe undi ahubwo iyo mpano yesu yakugiriye uyakugiriye nawe wemerewe kuyakira ntimvuga gutya ariko ntubyumve ko iyo mpano hari ubwo ihabwa umwe abandi ngo ngo ishire mbese ntihagire undi uyibona oya kwizera konyine kurahagije hanyuma ukazinukwa none ibyaha byose bya bindi bikwigotaho bikwizingiraho ibyo byose ukabizinukwa hanyuma ukakira impano y'imana ihoraho ubasha kugira amahoro y'umutima erega buriya ikintu kibuze mu bantu benshi ikintu kibuze mu bantu benshi ni ukugira amahoro y'umutima atari uko cyakabuza ariko ahubwo bitewe n'uko banze kwakira soko y'amahoro y'umutima isoko y'amahoro y'umutima rero ikintu cya mbere ukuhera gusobanukirwa ni ukureka ibyaha ntabwo uzabura kugira amahoro y'umutima ntureka ibyaha ntabwo uzabura kugira amahoro y'umutima nshuti mwene data rero twari turi kubana muri iki cyigisho cyiza cyane mu mahame mirongo icyenda n'atanu gutsindishirizwa mu ihame rya mirongo itatu na gatanu mu cyigisho cyiza cyane cya karindwi imbabazi Nyemerera dusubikire hano amahame mirongo icyenda n'atanu yo gutsindishirizwa wakira imbabazi rero nkutazikoreye ahubwo uzakire kubo ni ubuntu wagiriwe icyo ukeneye gusa ni ukwizera ese kwizera byonyine hanyuma ukabona kubabarirwa ibyaha urumva bigoye ntabwo bigoye ahubwo ndakurarikira ko wakwemera kuyoborwa na naryajwi ryongorera ryarindira ngo icyo ugiye gukora ni icyaha hanyuma ukabona amahoro y'umutima ugakora ibyo gukiranuka umugisha wawe ukawubona muri byose ukorera muri iyi si birimo gukiranuka imana ikomeze ibane nawe kandi kuyobore mu migenzereze yawe yose uharanire gukora ibyo gukiranuka kugira uzabeho imibereho idashira imana ikomeze ibane natwe muri ibi byigisho ndasaba ngo niba twumvise ngo tugeze ku ihame rya mirongo itatu na gatanu niba ukeneye andi mahame yose ushobora kuza ukinjira kuri gurupe yo kumva no kumvira birakiza niho amahame yose aboneka hanyuma ukabasha kuyabona ariko no kuri yutubi wanditsemo kumva no kumvira birakiza. ushobora kuyabona hanyuma ukabasha kugira ibindi byigisho wiga byatambutse tuzakomeza rero ku bana kugeza mu byigisho bitandukanye uretse n'aya mahame turi kwiga mirongo itatu mirongo tugeze ku bihumbi mirongo itatu na gatanu mirongo icyenda n'atanu tuzakomeza no kwiga ibindi byigisho bitandukanye byose ariko bigamije kurarikira umuntu kumva no kumvira ijwi rya mwuka wera ryongorera rimwereka ibikwiriye akwiriye gukora hanyuma akabona amakoro y'umutima ndetse akabona no kubikirwa ubugingo buhora ho wari uri kumwe na daniel bibindi ukeneye rero kugira ikibazo wabaza ukeneye ah kusobanukirwa biruseho cyangwa se ukagira n'ikindi wifuza kutubwira byose wahamagara kuri zeru karindwi umunani umunani makumyabiri na gatandatu gatanu magana atatu mirongo ine cyangwa ukandikira ah kumva no kumvira birakiza ukandika kumva no kumvira birakiza arubaze cyangwa ati gmail dotcom imana ikomeze ikurinde kandi kuyobore muri byose ukorera muri iyi si birimo gukiranuka kumva no kumvira birakiza gukira k'umuntu guturuka ku kumvira ariko kumvira ku kuri ni ukumvira ijambo ry'imana ijwi rya mwuka wera rivugira mu mutima wawe zantekerezo zawe zigahitamo kumva no kumvira ikimane ikwifuzaho